Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah Kasongo mbona wewe Mafi Tomuso Utera kwa bitaza katagusana Ututereka hasi mu TV Tomuso bine icyo bunkore Tomuso nkuterure nkushegeze ngukubita hasi utusandara Haka kagenzwa n'umuntu God have mercy upon us. Tomuso bine icyo bunkore Muso bunyi Ayo ashize magaso kari Kagira ngo Tomuso reka nkubwire Tomuso baba kwanga noneho aha ngereka nkubwire iki ni igikombe bari witushyira amafaranga hano yira sukari ako wagira ngo cyaro nta ngusature uri kubona nkora muri kabo ihangana umbwire nkuzunguze nkukubite hasi uhitu ushira umugo Tomuso mutero nkukubite hasi uhitu ariko biki ni igiko Tomuso ngereka nkubwire ubaba ari nk'uko byanjye hano urakiruka abari nk'uko ndi urakiruka Safurana yo yumagaye mba Tomusomba bari mba niranguje Tomusomba bari kansize ibya cyubunyishyuza kabasore barabakera urububyimbye igikoma cy'inzu abaho kuri inshuti yanjye ndagusaba so ibindi bikimusaba kuza kubonje nko nkiranguze safura yumye nabuze ubone nko wakagaza bakakantu kumye nkiranguza ntabwo nacyo mu mutwe I hold him up. Huh? 你别笑。ahubwo so icyo gikoma bana kwicira ako umuntu w'umugabo ubunyirukanga neza igikoma nacyo kitashinga shaho nakwicira isafuriya igikoma kidashinga nkwirege ngiye kukwica gira ute azubwo nyoko bavuga ngo yarabyaye nuko nkoresha icyo ushaka ari kumenya ko uri imbwa Gereka nkubwire uri imbwa nta musoro ukurimo nta n'umugabo uzakuvamo wowe rero umugabo yakurangije kukuvamo ibintu nkora nibwiwe kuko nimba ndambitse gutya hejuru y'isafuriya ngo nibyo utarabona uraza kubibona savuga yanyuma kuko ngiye gushingura mu mutima sawa nyica ariko menye ko mfuye urw'abagabo ntabwo mfuye nk'imbwa ni izina ry'Imana reka nimba uri umusore nimba uri umusore ndangiza nongeye nkwice nkwireke ndangiza menye ibyo ubwo mfuyemo menye ibyo mbara menye ngo nishwe n'imbwa mbo kwanza icyuma neza uri imbwa nimba ubasha kwica umuntu hejuru y'isafuriya neza nyekigiye nyica ndangiza nyica nyica ndangiza hejuru y'igikoma kaba kayambarisha ubukaruvati nawe oya niga nushaka ndangiza oya ndangiza nyica ndebe noneho igikoma ndangiza nyica ariko ubundi nyica nanjye mvuge ko nazize igikoma menye ko rapfurwa abagabo uziko no gutitekerezo ubu igikoma nicyo wawe bigaranyirukanga urahuruduka umuntu wari ntaye mu migogi hejuru igikoma akantu ko gukomba niranguje akabona iranguje nkumva igikoma kiriteka ukansaba kuboneza suri inshuti suri imwe mu nkora mutima zawe koma nayo ngasohoye kukanywesha imiti ubu ndarwaye ko ndeba ndarembye nose imiti ntiwayinywesha n'amazi iyo miti itanywesha amazi ku buryo umuvandimwe yaba avuye hano mvuye mvuye gushaka amashaza meze nabi reba ukuntu meze ndaje nta no kunyakira
n'agakoma nsanze nako n'isafuriya ndiranguje ndakokoye ushinyitse amenyo ukanuye amaso uranyirukankanye ndenze impinga urantize suri imwe mu nkoramutima zanjye hari ikintu wamburanye iyo mfite amafaranga sinkuguriza utewe n'iki gufata akantu k'agakoma mba niranguje ukanyagiza mbene aka kageni ukangira imbwa ukangira ingurube rubebe uracyanamfata ariko mafi Tomuso akundi wanyishe rwose wiyita wanyishe nzagufate muzunguze kuko nyica uri inshuti yanjye nicanze rw'abagabo menye ngo ni igikoma kinyishe nyica ngo kanyweshe menye ngo mugenzi wanjye inshuti yanjye munywanyi anyiciye ku gikoma nyica ndangiza ugenda uruburane n'ubundi rero uzanzire leta iranze zankurikirana n'ubundi nta mafaranga ufite yo kwitekera cya gikoma amashaza wari ugiye kuzana ari na amashaza nengeye kuzana ko ari mama Derene uruyantumye nengeye kuzana amashaza ninde ukubwiye ko nengeye kuzana amashaza ngewe Tomuso urambabaje Tomuso nyica unyibagirwe usibe mu buzima bwawe ntuzankenere ntukamamagare ntugahure n'ikibazo mpari igitekereze ko nagikemura ntukantekereze mu bwonko igikoma nicyo kandi gitumye mbwira gutya tega amatwi ko wari Tomuso ntutega amatwi ndakumva unyibagirwe unsibe mu bwonko bwawe tujya duhura ujye wigira nkaho utananze kuko ufite kuzansembura akantu kamwe turi no mu bantu mu wanyica ndabibonye wanyica singiye oya ndabibonye ni isafuriya wijyana nta kubana simbana nta mubano wanjye nawe ndakubonye wananyica wanandanye ndakubonye n'umbonye wewe umva nibanamenya nawe umurambo wanjye wawishyize nibereye genda kandi akagenda uzabone nta kibazo gahisha urwo wahinze kure ahire mu nzu twifuza ubugome bw'imbwa gakimbagire nk'imbwende ntacyo uzangira uko ushaka n'ubundi abantu bagira inda zaruse inda zabasize metero wagira ngo ubwo ni isisi ni ibifu by'inka kuko iyo sinda yatuma ujya kunigira umuntu w'umugabo ku gikoma ku kantu mba niranguje n'igifu n'igiseke ntigishinyike mbonera igikoma ngiye kunywesha imiti ukihangana ukakijyana reka nkubwire Tomuso sawa arige nzagutega iyo nda yawe urambonera ako mbona ari n'amaganga umuntu agateze kayanywa inda yakaruse gusa siko mbona kumye kameze nk'igiti ko mbona humye wamaheruwe ibyo unywa bijyaye wama ndakubwiye ngo n'undi munsi ntukantekereze mu buzima bwawe na nyamunsi cyangwa kandi ikizete kinka n'abatayimoni bari nakuvumye kandi n'undi munsi unyibagirwe bandebere irangegera irantumbagane baroze kunuka amafi baroze kugenda ikabona urakambaza abazimu uragakenyera inzoka urakaraza inzoka ihaka ku musego urakazana ubwanwa ntacyo mubwesi simuhwararitse n'ubundi ninda yakwanitse ku gasi Salama mzee. Mzee ni nyoko naso akosha wori gutukanira iwacu warangiza ukanahanukira hasi ni iwanyu iki cy'umuntu yanagikubita bimeze gute kuri gusakuriza iwacu sha reba induru wakometsa ahantu hose uko nengeye kwitekera ukaba uri gusakuza we watuma umuriro waka uteka ninge naje njya mu kibiriti imyambi ndayiha undi muntu mwaye muri guserera acehe ni ntumbi nyuzaho hepfo yabaswe nindi ndayarenze ndayagira yokama iba nk'ikigori iyi safuriya uvuye kwiba hehe iyi safuriya ni ukuvuga ngo narinyuza hano nigendera mbanyibonye hano hanyuma terekanye kure mu nzira itaza n'ikibazo hatagira abantu baza kwisitaraho ikibazo icyo kibazo cyari kumba nabibonye nkavuga ati atagira umwana yangiza nuko mbego yisanzanga nyisanze oya nyisanze hano mu nzira usanze maje kwitara uyo nyegeze hariya hatagira umwana yangiza buri ibyuma nibibi abantu bakuru turabizi abana birabatema akomuze ucoma ibiki ndavuga unywa ibiki ucoma unywa ibiki nta kintu nta nzoga unywa nta nzoga nta tabu unywa we iyo nanyarukiye ku muhanda nywa kagwa nkatekera agakamba nuko tununywa iyo meze neza ko mbona iryo tabi sunywa rigiye kuzakwica ugapfukenye wa mwana w'inzeyuka ntacyo
rero gabanya gusakuriza mu rugo rw'iwacu utoka utahe, naho ubundi umuntu yaza kugukubitira ahangaha. Toka utahe. Sawa n'iki gisafuriya ka nshakaho nyijugunya kitaza jyana nabyo. Kandi ibyo unyifurije bizakubeho. Jyana. Uzapfa utabaye muremure, uzapfa utarengeje metero, uzapfa upfuka imisatsi, uzapfa uryamye mu irimbi. None wari uzi ngo nzapfa. Ndakuvumye uzahere ku butaka. Ajya muvumiye ku gahera. Toka. Kavumenye uko kavume so wanyu. Koreba nk'uwishwe n'amatabi yazamuka. Yicwe n'ibihaha. Kicwe na mburugu. Asoni n'ubusatsi wagira ngo ni insya z'Abafilisitiya. Sizi wanyu. Sinkuvumye kuko nkuvumye wajya uhora untekereza. Randeberera ntumbi y'agahinja y'agapiri y'igikuri n'ubusatsi wagira ngo ni insya z'Abafilisitiya. Kaneye kumuvuma. Kangenda urw'uyu munsi muye narwo rwo ntibishoboka. Uyu munsi umuntu wando. Agasaza karakenyutse karabura izuba rimwe, tugambane twose, umushiha karashikoye haburi hankariya. Turi dutera umwaka. Uzapfuganya.